bwa mbere umwana atangira kujya yikubita hasi nibazaga ibintu bimukubita hasi umunsi wa mbere nibwo namuje ntese byatangiye bite kugira ngo ugwe ha ugagare usinzire use nociye mu rupfu byagenze bite urumva yanshubije nk'umwana arambwira ngo ngiye narinda hanyereka uruhande yarebagamo arambwira ngo narinda aha yarari muri salo mu rugo aramwe ngo mbona ikintu cy'umukara ku kigabo cy'umukara ngo giturutse hariya ngo kiza kije kuntera icyuma mu mutima ngo mpita nikubita hasi Yesu naramubonye mu nzira nyinshi ngira ubuhamya mfite ubuhamya naramubonye ubwo rero muri byose nta cyampungabanya numva yuko byose Imana ibishoboye niyo baba barakoze ubwo buryo bwo kuroga no kohereza ibitega mu bantu nabyo Imana irabikora kandi nemera yuko Imana yakoresha amasengesho n'abaganga nabikabakoresha anayizabikora kugira ngo yiheshe icyubahiro kuko yari irahinga icyubahiro cyayo nizagihundi kandi uyu mwana nawe akazamenya yuko hari Imana buriya nke nako sinakeka mpamya ko nawe azakurazi yuko hari icyo Imana ikora hakuye hari Imana y'ababyeyi be Imana ababyeyi basenze Imana ababyeyi bakoreye nizera mpamya neza ko nawe azabihamya yuko iyo mana agomba kuyikorera ko nkibuka yuko no mu rugo nabo ngomba kubaba hafi hari nk'igihe rero navuye nihaya kanya ayo mandazi ndayakora ngakora makrepe ngakora chapati kubera gukora abo mu rugo ariko chapati zo ntanugo nizigeze nzikora nago narinzi kuzikora nakoraga crepe ngakora amandazi yo narayakoreraga abo mu rugo chapati rero nazo buriya ndazikora nubwo wasanze zo nari ntarazigeraho ariko nagize gutya maze kubona bimeze bityo urumva covid irangiye abantu benshi bari bamaze guhungabana mu by'ubukungu garagaza ikindi kibazo cyagaragaye nk'igikomeye cyane agenda noneho asubira inyuma agwingira atangira kugira forme nk'iyigikuri umwana atangira kuba igikuri umwana nkabireba ariko nkagira ngo yenda ni ingaruka zo muri corona kuko abana yenda bataba mu ngo umwana aragenda arabyibuha agira wa mubyibuho mubi ubona kudakwiye umwana kandi ubwo uko agira uwo mubyibuho akagenda arushaho kugenda yika aba mugufi nyuma rero we niwe waje kugiye yaje kugira complexe arambwira ati wamvuje ko mbona rwose ibi bintu ndwaye nkamubwira ni nta kibazo wowe niburyo umuntu ajya wa mugufi nti nari mfite masenge mugufi niburi ushobora kuzasubira uzakurikiza masenge ni kandi kuba mugufi nacyo bitwaye niburya n'abantu bagufi nabo Imana ni ukuba yarashimye ko ari uko bamera muganga amaze kuba amaze kubona icyo kibazo ubwo batangira babona igisubizo nyine kugira ngo barangize icyo kibazo igisubizo cyabaye kumwandikira umuti ari amahormone bagomba kumutera bamwandikira umuti ndawushaka ndawubura mu Rwanda nta farumasi urebye farumasi hafi ya zose nazigezemo ndawubura ariko nza kugira umugisha farumasi yitwa Mediasol abakozi baho hari abakozi baho nagiriyeho umugisha rwose baramfasha nabi ikibazo cy'umwana bakigira umutwaro wabo batangira kushakisha nyuma baza kumbwira ko bawubonye mu Buhinde barawubona uhenze cyane ariko Imana irabakoresha ntibambwira igiciro cyawo kuko iyo baza kumbwira ukuntu ugura nari kuhagaya nti muwihorere ntabwo ubwo bushobozi mfite mvuga ntakora ibyo ntashoboye ariko Imana irabakoresha ntibabimbwira ubwo ndagira barawuzana bawuzanye natangajwe nuko nasanze umuti fagitire poroforma bampaye umuti urushinge rumwe rwagomba kugura 1,520,000 muganga yari yanyandikiye inshinge nye zari zihwanye na 2,280,000 nk'uko nkubwira ukuntu abantu bagiye bantera inkunga hari nk'igihe nabaga mfite nk'3,000 kandi urushinge rwashize noneho ubwo nkavuga nti reka mfite Albert tubanye neza kandi uziko ndi inyangamugayo
ndamakaye na nk'ibihumbi 200 biburaho kandi kuko nabo bazi ko ndi inyangamugayo ndabikora narabikoze nyamvuga nti nta mugabo baho udafata ideni nubwo ndi umugore ariko numva ngomba kuba umugabo nyamugabo mu bitekerezo no mu bikorwa byabayeho rero amadeni yo ndayafite Yes, reka nizere ko mumeze neza nizere ko mukomeye cyane muri amahoro mushima nyagasani abatameze neza bitewe na kondisiyo y'ubuzima murimo cyangwa se bitewe n'isi idutegeka kuba mu buzima bwiza n'ububi bw'ibyishimo ndetse n'umubabaro mwihangane kandi mwikomeze kuri nyagasani wowe utameze neza kondisiyo y'ubuzima wose waba urimo senga kugira ngo nyagasani akube hafi bihe urimo ariko nawe dukurikiye umeze neza uzi utameze neza abantu babiraho gukura abandi mu majye cyangwa se mu byago niyo mpamvu ngo sawe udukurikiye utameze neza wihangane ariko nawe udukurikiye umeze neza wegere utameze neza kugira ngo ubuzima bugende neza abantu tubeho gufashanya ni nawo mumaro ngira ngo uruta uwo niyo mpamvu Imana yaremye abantu ikabatandukana n'inyamaswa ariko nazo ziratabarana nyambona ari nk'igihe ushobora gukubita imbwa ingenzi zawo zireba ukabona zije zikwirukankaho urukumba nazo ziratabarana rero sigaye nibaza impamvu muri no minsi abantu dusigaye dufite umutima urutwa n'uwinyamaswa reka mbivuge gutyo abantu ntibaze kunyumva nabi baraza kwihangana ubwo mbivuga nyine bitewe n'ibyo ngenda mbona dusigaye ducamo reka mbanze mpe uno mubyeyi karibu abanze adusuhuze anatwibwire ubundi mbabwire impamvu nifuje ko tuganira nawe Mama tubahaye ikaze. Mukoze cyane. Ndashima Yesu. Ndashima Yesu. Ndabibona abona umubyeyi. Ukuza ariko mu maso y'ukuri munakurebye abona nyine unezerewe Yesu. Yesu ndamushima. Yego. Natubwira amazina n'ubundi. Nitwa Bazubagira Fidansiyene. Ndi umubyeyi nk'uko wabivuze mfite abana batatu mfite umutware ndubatse urugo kandi nsenga Imana ngakorera Imana Yesu ajya angirira neza cyane ni umukristu arubatse afite abana batatu n'umutware umugabo umwe nuko hatabyongera abantu tujya dukorana ibiganiro avuga ngo mfite umugabo umwe Naruko iminsi yabaye mibi harogiye umuntu avuga uti ko byagenda kose ashobora ko yarakoze divorce se sinzi mpamvu bakunda kongera ngo n'umugabo umwe ugasanga byabaye nk'umuco hanyuma rero nimba mbwenge impamvu namutumiye afite umwana urwaye umwana we yagize ikibazo cya hormone ziba nkeya mu mubiri siko bimeze maze kuba nkeya mu mubiri biba ngombwa ko aterwa urushinge sinzi igihe kinyuramo kugira ngo baramute ariko rugura 500,000 hafi na 20 by'amanyarwanda sinzi igihe gicamo kugira ngo baramutere rero twagiye tuganira muri wa muco w'abanyarwanda muzi namwe nyine tuziranyeho kambwira ati oya ntago ari ngombwa kubwira abantu bura ibintu nk'ibyo ndabwirana ariko abantu nubwo harimo abantu bumvira abantu ubusa ariko haracyarimo abantu bafite umutima ushobora kuganiriza umuntu akaba yagira icyo agukoraho cyangwa se icyo agufasha cyangwa ushobora no kwigunga ukaguma mu bihe bitari byiza waganira n'abantu ukabona n'umuntu uguhumuriza nubwo ataguha amafaranga akaba yakuba hafi akagukura mu gihe cy'umubabaro cyangwa akagufasha kuba yabana nawe nyine mu icyo gihe kitaba cyoroshye yaza kwemera rero ko tuganira reka dutangire tumubaza umwana yafashwe ate afite imyaka ingahe ugerageza kumuvuza uti umwana yatangiye kugaragaza ibimenyetso byo kurwara afite imyaka 12 atangira umwana ubona agira intege nkeya ukabona yaba ari kumwe n'abavandimwe be ukabona we ahora ari umunyantege nkeya wahora yibereye ahantu hamwe kandi ukabona ntiyishimye narabibonaga rero singira icyo mbitekerezaho nkumva yuko hari ari imiterere ye nkabona ko ari ugutuza nkahora mvuga ko ari umwana witonda ariko nyuma aza kugira ikibazo cyo kujya mu zantege nkeya bigenda bikura none hagerageza n'igihe cyo kujya agagara kabura umwuka umwana agapfa agahwera ukabona hari nk'ikintu kimunize ubwo tugasenga twasenga umwana akagaruka mbese mba muri ibyo ngibyo nabibayemo nk'umwaka wose
nyuma ubwo yarakiriye yarakiga muri primaire nyuma za kujya kwiga secondaire ageze muri secondaire nabwo birakomeza bise ishuri yigagaho nabo ba basa nabagize umusaraba wo kumurwaza urumva bahoraga muri ibyo bibazo nabo bakajya n'impungenge ko n'umwana ashobora kubapfiraho kuko yarahuyeraga kagagara nuko umwana ndamuvuza nkumva ko ari bisanzwe giye kiragera hari n'umuganga wa mpuje n'undi muganga I Kanombe amuha transfer mujyana indera bamucisha mu cyuma cyo mu mutwe ngo barebe ko nta kibazo cyaba kiri mu dutsi two mu mutwe ibisubizo by'indera bivuga ko umwana nta kibazo afite njye na Faisal bamucisha muri MRI naho ibisubizo birangira bivuga ko nta kibazo afite sinacika intege ndakomeza ndamuvuza hanyuma aza kugaragaza ikindi kibazo cyagaragaye nk'igikomeye cyane agenda noneho asubira inyuma agwingira atangira kugira forme nk'iyigikuri umwana atangira kuba igikuri umwana nkabireba ariko nkagira ngo yenda ni ingaruka zo muri corona kuko abana yenda bataba mu ngo umwana aragenda arabyibuha agira wa mubyibuho mubi ubona kudakwiye umwana kandi ubwo ko agira uwo mubyibuho akagenda rushaho kugenda yika aba mugufi nyuma rero we niwe waje kugiye yaje kugira complexe arambwira ati wamvuje ko mbona rwose ibi bintu ndwaye nkamubwira ni nta kibazo wowe niburyo umuntu ajya wa mugufi nti nari mfite masenge mugufi niburi ushobora kuzasubira uzakurikiza masenge kandi kuba mugufi nacyo bitwaye niburya n'abantu bagufi nabo imana nuko yarashimye ko ari uko bamera ariko umwana mbona biramubabaje nza gutekereza ndavuga nti uyu mwana aramutse agize ikibazo ntarigeze nkimufashamo yazakura mbona mu mubyeyi mubi umubyeyi utaramwitayeho ngo natangiye kumuvuza ndagenda ndamuvuza kuri legacy baramuvura bamaze batangira kumufata ibizamini bamumu pediatre aramukurikirana ibizamini bye barabikurikirana bakabyohereza no hanze birangira rero muganga nyemere anyemeje yuko umwana nta mahormone afite ubwo umwana muganga aramfasha anshakira umuganga wa mahormone nawe arakomeza aramukurikirana nawe bakora andi mateste biba confirme yuko ari ikibazo cya za hormone wenda afite hormone ari nk'umuhungu akagira hormone yiganje y'abakobwa cyangwa se akavuka ari nk'umukobwa akagira hormone yiganje mu y'abahungu we yari hormone zisanzwe yabuze cyangwa yari umuhungu akagira hormone z'abakobwa urumva hormone ze na ni hormone zituma kura muri uko gukura urumva uko umwana kura ni nako nibimenyetso byo gukura k'umuhungu bigenda byidekarara we rero kubera ko hormone zo gukura ntazo yari afite ubwo urumva no kuba yaba umuhungu cyangwa umukobwa urumva ko nabyo ni ikibazo kuko ya myaka umwana ageramo agenda yidekarara agira ibimenyetso bigaragaza ubukure ziko etape par etape umwana agenda agaragaza ibimenyetso by'ubukure urumva rero we ntabyo yagombaga kugira kubera yuko izo hormone nta mu mubiri we ntazari zirimo ubwo rero muganga amaze kubona icyo kibazo ubwo batangira babona igisubizo nyine kugira ngo barangize icyo kibazo igisubizo cyabaye kumwandikira umuti ari ama hormone bagomba kumutera bamwandikira umuti ndawushaka ndawubura mu Rwanda nta farumasi urebye farumasi hafi ya zose nazigezemo ndawubura ariko nza kugira umugisha farumasi yitwa Mediasol abakozi baho nagiriyeho umugisha rwose baramfasha nabi ikibazo cy'umwana bakigira umutwaro wabo batangira kuwushakisha nyuma baza kumbwira ko bawubonye mu Buhinde barawubona uhenze cyane ariko Imana irabakoresha ntibambwira igiciro cyawo kuko iyo baza kumbwira ukuntu ugura nari kuhagaya nti muwihorere ntabwo ubwo bushobozi mfite mvuga ntakora ibyo ntashoboye ariko Imana irabakoresha ntibabimbwira
ubwo ndagira ba barahuzana bawuzanye natangajwe nuko nasanze umuti wa facture pour forma bampaye umuti urushinge rumwe rwagomba kugura 520,000 muganga yari yanyandikiye inshinge nye zari zihwanye na 2,280,000 ukuri mu bigaragara ntayo nari mfite ariko hamwe n'ukuntu nabanye n'Imana n'ukuntu nabanye n'abantu na ubufasha narabubonye yewe ubufasha narabubonye pe urumva ari ni ari ari abantu twagiye tubana hari n'inzego na zimwe zo mu buyobozi zamfashije wa mutinda ubona zanshinge nye araziterwa zirarangira musubije kwa muganga rwose habayeho gushima Imana ari muganga nanjye ubwanjye twashimaga Imana kuko ahahise hagaragara ikintu gikomeye yuko wa muti ari ikintu uri gukora ku mwana umwana yatangiye ubona yuko hari impinduka ari mwabwa bwihebe bwa bwigunge kwa kundi yagendaga ingingo zigira zikunja umwana atangira kugenda arambuka muganga arongera mwandikira izindi nshinge 5 zari zihwanye na 2,562,000 n'amafaranga 500 zindi nye zarashize nawe kandi bazana nye umvaga wenda bazamuterizo kandi bikarangira urwo rushinge ukuntu ruteye n'urushinge umwana yitera buri munsi nawe urumva yarahungabanye nawe byaramugoye ari ijombo urushinge rwa buri munsi urwo rugura 500 rukora umunsi umwe se ararwitera hari ukuntu baruregera muri terime za kiganganye ntago nizi kiganga hari ibyo bibiliya bita amasese bararuregera noneho bavuga bati haragenda sese izi nizi ubwo icyo gihe iyo yijombye za zindi baregeye nizo zigenda ubwo rero urwo rushinge mu byumweru bitatu barushize ubwo mbese ni ukuvuga ngo buri byumweru bitatu cyangwa se buri kwezi mba ngomba kubona 2,520,000 byo kugura urwo rushinge Imana yaramfashije nizo ngizo nazo narazibonye hari abantu bagiye bamfasha hari n'abantu rwose Imana ibaha umugisha bagiye bigomwa umuntu agafata 2,530,000 akankabona arabinyohereje ati njyewe niyemeje gutanga urushinge ikindi gihe ndibuka hari umubyeyi umwe nagiriyeho umugisha cyane kandi Imana imuha umugisha ijye imwagura yampaye 2,530,000 kuri izo nshinge za mbere ku nshinge za kabiri nabwo ampa 2,550,000 hari n'undi mugira neza hari undi muntu nawe twigeze kubana neza kera nkiri umwana hari akantu gato cyane nigeze gukora arakazirikana na n'uyu munsi wa none ako kantu ntago ajya kibagirwa kakamutera kwikorera ibibazo byanjye nawe hari umuvandimwe we baransuye nabo bampa 2,512 ubwo rero n'abandi bagiye batanga uko bashoboye Imana yagiye imfasha ntago uwo muti wigeze ubura na ihe umugisha buri muntu wese wagize icyo akora ku icyo gikorwa n'undi muntu wese uragira icyo akora kandi kandi kuvuga ni abantu twarahindutse niko abanaganyanyanyo yivuza abantu basigaye bayivuga undi abantu bari babayeho gukura abandi mu maje cyase gutabarana ariko ubu ngubu usigaye ubona nyine ko byagiye bihinduka bisigaye muri bakeya ariko abandi bakakubwira bati nabagiye babituze nukwa cyangwa se umuntu akavuga uti nafashije umuntu aho kugira ngo ndo nk'umugisha ati nsigarana ahubwo ibibazo kuko ari nawe ugiye gufasha abantu bafite imyuka itari myiza nabyo bibaho ariko abantu beza baracyabaho bafashanya no kuri umuntu wabikoze n'undi ugiye kubikora kubwo iki kiganiro nyagasana mwongera ze kumusubiza arakura none nashaka kumenya umwana mu kuganira cyangwa se mwabonye imenyesha afite imyaka 12 wigeze uganira n'umwana ajya kuremba cyane abe yakubwira uko yafashwe bwa mbere umwana atangira kujya yikubita hasi nibazaga ibintu bimukubita hasi umunsi wa mbere nibwo namuhaje ntese byatangiye bite kugira ngo ugwe ha ugagare usinzire use n'uciye mu rupfu cyagenze bite urumva yanshubije nk'umwana arambwira ngo ngiye narinda hanyereka uruhande
yarebagamo arambwira ngo narinda aha yarari muri salon mu rugo aramwanga ngo mbone ikintu cy'umukara ku kigabo cy'umukara ngo giturutse hariya ngo kiza kije kuntera icyuma mu mutima ngo ubu ngo mpita nikubita hasi ubwo rero nta nabuze uburyo nabisanisha ni nubwo ngo ariko bitangira nuko warubimbajije yambwiye ko ruko ngo ko yabonye byamugendekeye kugana n'umukozi w'Imana arasenga ajya asengera abantu bamwe na bamwe bakavuga ko bakize witwa Elise arambwira ngo izo ndwara zose tubona ano ma diabete n'umunyijima igifu arambwira ngo abantu barabiroga umuntu akakoroga diabete umuntu akakoroga hypertension ukabirwara kandi ari byo umuntu yakoroze bidaturutse ku mubiri wivumbuye cyangwa ku ngaruka z'ibyo wafashe abantu bakabiroga none umwana arakubwira uti nagiye kubona mbona umuntu anteye icyuma mu mutima numva merewe nabi nkagerageje gusenga se twarasenze kuko icyo gihe cyose no kugira ngo ajye agaruka twashyiragaho imbaraga zo gusenga twashyiragaho imbaraga zo gusenga nanjye nabibonaga nkavuga ni imyuka y'abadayimoni ariko hamwe n'ibyo nubwo nabyo bishoboka simpakana ko bitashoboka ariko nemera ko Imana yakorera mu nzira zose twarasenze ariko dufata n'inzira yo kuvuza kuko izo nzira zose Imana yazikoresha ushobora kurambikaho umuntu ibiganza agakira ijambo ry'Imana rirabitwemeza Yesu yarabidusezeranije ariko noneho n'imiti yo kwa muganga burya baganga nabo ni abakozi b'Imana Imana irabemera kandi ngiyewe hamwe n'imyizerere n'imyemerere yanjye ukuntu nemera Yesu n'imbaraga za Yesu n'ukuntu namubonye ko Yesu naramubonye mu nzira nyinshi ngira ubuhamya mfite ubuhamya naramubonye ubwo rero muri byose nta cyampungabanya numva yuko byose Imana ibishoboye niyo baba barakoze ubwo buryo bwo kuroga no kohereza ibitega mu bantu nabyo Imana irabikora kandi nemera yuko Imana yakoresha amasengesho n'abaganga nabikabakoresha inge n'umurwobwo buryo nabifashemo avuga ngo nibishaka be binameze gutyo ariko n'abaganga Imana irabemera nabona abakozi b'Imana kuko hari igihe burya abantu bajya bicwa n'uburwayi cyangwa bagahura n'ingaruka zabwo ntibapfe byatewe n'uko barangaranywe abantu tugasa nabyita nk'ubuyobe tukumva yuko gusenga byonyine bihagije gusenga birakora amasengesho arakora imbaraga z'Imana ziracyakora Imana yabanye n'abakera n'abakurambere batubanjirije Bibiliya itubwira ndetse n'Imana yabanye natwe twagiye tuyibona iyo Mana iracyakora numva rero Imana iracyakora ngikina nakoze nakoze inshingano zanjye zo kuvuza umwana n'ubu ndacyabikomeje nubwo mba mbona bikomeye ariko numva nkibikomeje kuko birakomeye byo urumva twari abantu basanzwe dukorera nakoreraga umushahara bisanzwe nakoreraga ADEPR kuva nkiri umwana muto ndi umukobwa muto nakoreraga ADEPR kuva 95 kugeza uyu munsi wa none kugeza ejo wundi muri 2019 nari ngikorera ADEPR ndi umukozi uhembwa kigihe kiragera nyine umushahara uza guhagarara ibyo navyo ndabyakira nk'umukozi w'Imana nkomeza gusenga Imana ubwo rero urumva nta handi ubushobozi twari kubukura urumva 1520 n'umuntu ufite umushahara munini ntago byoroshye kuko twakoze imibare dusanga ko muganga naje kumubaza ntese uyu mwana azavurwa kugeza ryari kuko nari mbonye ari umutwaro ukomeye yari afite imyaka 15 muganga arambwira ngo azamutera kugera ku myaka 18 ubwo ndeba iyo myaka 3 n'2520 buri byumweru bitatu bya buri kwezi ndangije nsanga birakomeye ariko kuri Yesu mbona nta bikomera n'ubu ngo numva ngikomeye nk'izo nshinga 9 yamwandikiye zarabonetse ubu ni mu kiruhuko ndashaka kumusubizayo ngo muganga mwandikire izindi aho zizava n'imbaraga z'Imana kuko n'izindi naho zavuye nta ruhare nabigizemo nta n'imbaraga nashyizeho kugeza ubu ndacyahagaze mu kwizera Imana Imana iracyafite abantu
sinkubwira se ko hari abantu hari umuntu wampaye miliyoni n'ibihumbi mirongo inani kuko yampaye mu matranche abiri urumva nk'uwo muntu ni Imana imukoreramo hari n'abandi rero bagifite uwo mutima nkumva Imana izabikora kugira ngo yiheshe icyubahiro kuko yari irahinga icyubahiro cyayo nizagihundi kandi uyu mwana nawe akazamenya yuko hari Imana buriya nke nako sinakeka mpamya ko nawe azakurazi yuko hari icyo Imana ikora hakuye hari Imana y'ababyeyi be Imana ababyeyi basenze Imana ababyeyi bakoreye nizera mpamya neza ko nawe azabihamya yuko iyo Mana agomba kuyikorera ukabigarutseho rero tuvuga tuti wagira icyo abona yabafasha mutange contact zanyu ngira ngo hari umuntu utarangiza ikiganiro ndabizi mutange contact zanyu nanjye mba nazanditse ahangaha kugira ngo umuntu wakorwa ku mutima n'iki kiganiro abe yabona uburyo abafasha cyangwa se uburyo bwo kubafasha buze bworoha muduhe nimero yanyu 07 82 61 78 22 07 82 61 78 22 07 88 61 78 22 kwa ari hanze y'u Rwanda ubwo ni plus 25 cyase kimenyetso cyo guteranya 25 ugahita ukurikizaho indi mibare 07 88 631 78 22 ntago nabikoze cyangwa mbyerekane nabonye ariko nyigira hanga nabonye uri gukora mandazi warusanzwe ubizi cyangwa ababyize nyuma y'iki kibazo kibaye mbere nabikoraga kwa kundi umubyeyi ashobora ku mu rugo ushaka gufata abo mu rugo neza hari nk'igihe iyo nabaga ubundi sinakundaga kuboneka cyane nakunze kuba mu murimo w'Imana igihe kinini ariko nkibuka yuko no mu rugo nabo ngomba kubaba hafi hari nk'igihe rero navuye nihaye akanya ayo mandazi ndayakora ngakora makrepe ngakora capati kubera gukora abo mu rugo ariko capati zo ntabwo nizigeze nzikora ntabwo nari nzi kuzikora nakoraga krepe ngakora amandazi iyo narayakoreraga abo mu rugo capati rero nazo buriya ndazikora nubwo wasanze zo nari ntarazigeraho ariko nagize gutya maze kubona bimeze bityo urumva covid irangiye abantu benshi bari bamaze guhungabana mu by'ubukungu noneho njyewe n'ikindi umushahara mba ndawutakaje ntago byambuje gukorera Imana ariko nakomeje kuyikorera ntakorera ntahembwa noneho ndareba ndavuga nti rero ngize n'iki kibazo gikomeye cy'umwana ntago ngomba kwicara ndavuga nti ngomba gukorera Imana ariko ngomba kugera ikirenge mu cy'abatubanjirije umugabo witwa Pawulo umwanditsi wa Bibiliya ajya tubwira ngo Pawulo yajya kuboha amahema akajya kuboha amahema yarangiza akajya no gukorera Imana nanjye rero naravuze nti ngiye kugera ikirenge mu cya Pawulo ngiye kujya gukora amahema ngiye kujya nkora amahema nimara gukora amahema nibohera amahema nimara kuboha amahema nibonera amafaranga yo kugaburira abana nibonera itike yo kujya kuvuga ubutumwa bwiza hirya no hino barantumira nkajya kubwirizayo nkagenda nifitiye itike ubundi abana bakabona icyo kurya nta gusabiriza isabune ikaboneka amavuta akaboneka n'icyunga icyo mba nishakira ntabyo nari nzi cyane nk'ibya capati nagize gutya ndavuga nari mfite umukozi akabinkorera ngitangira gukora ako kazi aka kazi ndangije nza kuvuga icyo gihe nta mukozi mfite ndabana ariko ubundi buriya ngiye capati nzikoze ntibyakunda mfata ifarini na ingredient ndaponda mbona birakunze ndangije guponda ndazikata nka tatu ratuntu tw'utubiye ndadukata
mfata ka gati bakoresha ndazisunika mbona birakunze nagiraga ubwoba bwo kuzisunika kuri abazisunika ku meza nibyo byanteraga ubwoba nkabona ntabishobora burya imana ni umukozi w'umuhanga ndabikora mbona birakunze ndangije nshyira ku ipanu ndateka nabyo narabitinyaga nkabona kuzihindura ni ibintu by'ubuhanga bukomeye nabyo ndabikora mbona birakunze ubwo rero nuko byaje nagaruka kuvuga ngo nari nabizi cyane cyane bya capati ntabyo narinze ariko nashatse ko umugabo nyamugabo wa Kristo umugabo nyamugabo udasabiriza utanduranya nshakisha icyo gukora kuko burya nabyo Imana igira idukundira iyo twashatse uburyo bwo gukora kandi Imana irashyigikira iyo mbonye iyo umwana abonye igikombe cy'amata nkabona igikombe cy'icyayi nkabona igikombe cy'amata nkabona nkabona icyo kurya nshima Imana mba numva ndi umukire nakenera kujya ahantu nkabona amafaranga ya moto nshima Imana mba numva ndi umukire niyo mpamvu nibwo buryo nabikozemo nanze kugayisha Imana nsabiriza cyangwa ngi hariya ngira ubwihebe ngende niganyire umwana ararwaye nange ubukene buraje ko kwiganyira nabonye nta hantu byangeza ahubwo nabonye nubwo nari mfite n'ikibazo gikomeye yenda hari igihe nzaguha ubuhamya n'ibiba ngombwa nari mfite ikibazo gikomeye muri Jenoside banciye ukuboko ariko Imana iraguteranya kuriho urabona ko mfite amaboko abiri ariko noneho ndongera nsubiza umutima inyuma ndavuga ngo ise kuno kuboko nzagukoresha ariko narakoze birakunda n'uyu munsi ndacyakora ndacyakora ntago byari byoroshye byari bikomeye ariko nibyo byose nibutse ibitangaza Imana yakoze uburyo yanteranije ukuboko uburyo yandinze kuko isasu bari barirashe bari baritumye mu mutima Imana iraridevi yaritwara ukuboko ariko nanone Imana irirahira ituka ukuboko ntago kuzagenda ntihazasigara kumwe Imana iraguteranya ubwo rero Imana yanteranije ukuboko na n'uyu munsi imbaraga z'iyo mana ziracyahari numva ngihagaze mu kwizera Imana numva Imana ntago ndayiburira icyizere kuko narayibonye nyibonesha umutima wanjye urayibona umubiri wanjye urayibona amaso yanjye arayibona intoki zanjye zarayikabakabye ziyikoraho kandi numva ijwi rimpumuriza ngo humura mwana wanjye ni kuyihamya kombi shobora ndabikora nikomeze nere inkunga pe nikomeze nere inkunga naho ntaragera nzahagera nzayivugira byambayeho byanambayeho byambayeho abanyamakuru namwe mumeze nk'abashitsi mumeze nk'abashitsi ushika umuntu ukamukuramo n'ibanga rimuri byambayeho nk'ubwo nkubwira nk'uko nkubwira ukuntu abantu bagiye bantera inkunga hari nk'igihe nabaga mfite nk'ibihumbi 300 kandi urushinge rwashize noneho ubwo nkavuga nti reka mfite Albert tubanye neza kandi uziko ndi inyangamugayo ndamuha kayenda nk'ibihumbi 200 biburaho kandi kuko nabo bazi ko ndi inyangamugayo ndabikora narabikoze yavuga nti nta mugabo ubaho udafata ideni nubwo ndi umugore ariko numva ngomba kuba umugabo nyamugabo mu bitekerezo no mu bikorwa byabayeho rero amadeni yo ndayafite kandi numva bitazantera kuba inkunda mugayo numva Imana izashoboza nkayishyura inzira izacishamo sinyizi ariko hari aho ugera ukumva bibaye ngombwa ko iryo deni urifata
hakaba n'igihe utekereza yuko nk'ubu hari nk'ahantu na nizeraga nk'ubufasha nabona yenda bitarashyika nkaba nabwira nka Robert nti abo bumpaye amafaranga n'inyabona nzayaguha nabikora yenda baba ndi bari banyijeje bakaba kugeza ubu ngubu nta kintu barama ubwo rero ni muri ubwo buryo nk'amadeni yagiye abaho arahari pe arahari kuko nge niyo nkubise umutima ku ideni umutima urandya ugana imana koko uzandinde kuba bihemu yasaba imana ngo uzandinde kuba bihemu izamu uburyo bwo kwishyura inzira izacisha munsi y'inyezi nibizagura utuducapati twanjye nibizagura yamandazi niba bizagenda bite inzira z'Imana dukirizamo zirenga igihumbi nibizakoresha abantu umuntu akaba yavuga ati namwishyurira niba bizagenda bite niba Imana ishobora kuzana umuntu umeze nka marayika tumuti w'uyu mwana mwishyizeho cyangwa se ndatanga uko bishoboye nakubwiye ko yamana nizeye niyo yonyine ndebaho iyo ngiyo niyo yonyine ndebaho kandi no muri Bibiliya birasobanutse cyane Yobu niba ari muri Yobu handitse ngo ni Imana ishoboye byose niyo kwiyegamizaho rero n'ibindi byose cyangwa se n'ibisigaye mu myaka bakubwira kimwe nuko ushobora kujya kumva ejo neje ubundi umwana arakize rwose bitagombye niyo miti myinshi imwangiza umubiri Imana ikabikorera kwiyubahisha utisha nanjye uko kwizera numva ngufite nk'ubwo wamaze guterwa inshinge 9 niba hari kuzaterwa mu nshinge 20 ishobora no kugira gutya 10 na zingahe 20 na zingahe yikazamura ya mahormone akagera ku rugero rukwiye byose irabishobora se mu guterwa izo nshinge hari ikiza ushobora gutera umuntu inshinge ukavuga uti none ndi kubona ndi kuruhira ubusa muri izo nshinge mu mutera mubona hari ikizere hari impinduka mugenda mubona mu mubiri haje impinduka zigaragara pe zigaragara ndashima Imana cyane impinduka zigaragara zaraje ubu mwana yatangiye ku ukabona ko noneho bwa bwigunge n'ubwihebe bwo mu mubiri ubona ko bigenda bishira umwana akajya gutyo ukabona kunezerwa kuraza muri we ukabona gukura mu bitekerezo ukabona biraza wamureba mbere waranamurebaga wamureba mu buranga ukabona n'ubundi ni nk'agahinja ariko ubu ngubu ubona agenda satira ubukure ubona agaragaza isura yibona igaragaza yuko ari kugenda kura kandi n'ingingo yarakuze ubona yuko uburebure amaze kwiyongera nkungu ubu niho akiva ku ishuri sindamupima ariko ubushize yagiye ku ishuri amaze kwiyongeraho santimetero hafi 10 ubu rero nabwo sindamupima ngo ndebe nabwo buri afite naramurebye fizikali mbona ibyo ari byo byose hari kiyongereye ishuri mu byo ugomba gupakinga n'urushinge rugomba kubamo urushinge rugomba kubamo ndarupakinga ubundi ishuri naho ikigo yigaho baramfasha cyane bakabikurikirana bakamfasha kumukurikirana ngo yitere umuti kandi bakamuha regime nabona kuri Imana ibaho umugisha yiga ku kigo bita Saint Jean hari Nyarusange gifite umuyobozi wagiye umfasha ni mu bapadiri bagiye mu byukuri baramwakiriye bagenda bamfasha umutaka ufata neza ubundi bakamuha regime ubwo rero niyo urushinge rushize barampamagara bakambwira bati umuti w'umwana washize ubwo nanjye nyine ngatangira gukora ibindeba mfatanije n'Imana n'abantu Imana yashyize mu mutima muzima w'ubumuntu uzirikana akababaro k'abandi iminsi ujyubana nayo yo kwiheba no kwigunga bitewe n'iki kibazo cyabagezeho ntabwo kubera Kristo nizeye ntago njya niheba ngo nigunge njye kure iyo ntangiye kubitekerezaho cyane burya nko mu ijoro urabona nk'ubu ngubu ku manywa
bafite za occupation urumva kumanywa bafite za occupation ntago mbona umwanya wo kwitekerezaho no gutekereza ku bibazo ariko nko mu ijoro biramutse bishatse kuza ngatekereza ese ubuzima buzageza ryari kuba umwana azakira bwo narabyakiriye narabyizeye narangije kwakira gukira ariko noneho nkareba iyo nzira bizanyura natangira kubitekerezaho natangira kureba ku bushobozi natangira gutekereza no kuri ya madeni nkumva umutima utangiye kunanirwa no kugira ngo yenda nihebe mbure n'ibitotsi ngahita nibuka ko hari Imana ngo ngahita nsenga ngasaba Imana kugira ngo ingire neze gaturisha umutima nanjye mbese nkagira kwizera nibuka ya Imana nabonye nakubwiye nabonye nanjye ubwanjye nkajya ngenda ntunga ibintu urutoki nkavuga ngo ikimana yaragishoboye ikimana yaragishoboye genocide yasize ndi imfubyi Imana iramfasha mbaho igihe kiragera ndashaka ndabyara kandi naragize igihe cyo kwiheba nkubwo icyo gihe bandasa ukuboko nabwiye Imana ngo Mana ngo nshitse ukuboko ngiri mutoya ngo buriya ntacyo nzimarira nta n'umugabo nzashaka sinzanabyara kubera ko nshitse ukuboko ndavuga ntari kuko kumwe gusigaye kuzajya gutwara Bibiliya n'indirimbo manuka imisozi nzamuka iyindi mvuga ubutumwa bwiza n'abantu bajye bihana yuko n'ibimuga bikorera Imana iyo ngeze rero kuri ibyo nkibuka ku Imana yahise intervene sinzi niba ari uko nabivuga Imana yo yahise ihagurukana imbaraga zayo yerekana yuko ukuboko kwanjye kutagomba kuvaho iragufata iraguteraniriza yiteraniriza ryagufa ibyo rero iyo mbyibutse no mu bundi buryo nagiye nyibona uburyo nashyingiwe ndi imfubyi Imana ikakingira ikankorera ubukwe burutu bw'abana bafite ababyeyi banifite Imana narayibonye ubwo rero iyo ngeze aho ndasenga avuga ngo Mana ntiwemere ko umutima wanjye ujya kure ahubwo umutima wanjye uhe guhanga amaso kuri wowe Imana igi bikora umutima nkawuhanga amaso kuri yo nubwo bitabura ntago byabura uri umuntu utekereza uri umuntu muzima kandi utekereza ntago byabura gutekereza ku kibazo ariko nkongera nkagaruka ntago njya kure cyane ndatekereza naba ngiye gucogora nkongera nkagaruka nkibuka ko Imana ari nyembaraga ni nyembaraga ni nyembabazi kandi aregeye nyine reba ibitunanije uko bingana cyase ikabona imitwaro nyine twikoreye ko byagenda kose ariko ari abantu bavanga Imana ntiyakwikoreza umutwaro utabasha kwikorera ariko ndirebye nk'umwana w'umuntu nyenge mbona hari igihe Imana iha umuntu umutwaro ukamuremerera pe ikamuremerera cyane ariko ibizi impamvu yabikoze reka nge nkwihanganishe nsabe abadukurikiye muri kwa kuntu twababwiye ukorwa ku mutima n'iki kiganiro umva yagira icyakora kuri iki kiganiro no kuri Imana nawe imuhe umugisha kibitekereza nawe bitekereje nta ushozi ufite Imana ibugwe kugira ngo ubutaho zafashe undo zagira ikibazo ariko wowe ufite ubushobozi ndumva nta mpamvu hari yuko navanga Imana igufashe kuko utabikoze reka n'umundi twongere tubwire abantu numero yanyu tusoza n'ikiganiro n'umukobwa wawe 0782 22 0782 671822 amazina bazubagira Prudentienne yego ujya kohereza ntubone bazubagira Prudentienne ntuzajye wohereza ndabana yanditse neza cyane iraba igaragara mama reka tukwifurize kugira ibihe byiza tukwifurize yamuhora atangwa na Yesu kugira ngo ibintu byose bigende neza hari igihe wiheba ubuzima ntibugende neza nyine ukongeye ibibazo mu bindi ariko reka mwifurize amahoro atangwa n'Imana kugira ngo ukomeze uhagarare mu buzima urimo kandi neza buzagusiga ntawe wanduranyije cyangwa se bugusigira indi hungabana mu mutima Imana rero ikwiteye kugire neza n'undi wese uza kugira icyo akora ku iki kiganiro Imana imuhe umugisha murakoze cyane namwe Imana ibahe umugisha
ubwo naho wundi butaha turi kubwira abantu imbaraga z'Imana watubwiye uti nibishoboka ariko nta kizabikuraho kuko nanjye mfite uburame mwisi ntago nenda gutaha nawe kandi ndabizi muracyahari tuzaganira Imana ibahe umugisha namwe umutima w'urukundo n'intambwe mwateye mukaza kundeba ubundi yenda ninge wakagombye kubareba ariko uyu mutima w'urukundo mumaze kumenya iki kibazo mukaza kundeba nabasabira umugisha Imana ibahe umugisha kandi Imana ibatere inkunga Imana ikomeze kubana namwe nashimira n'abatwumva bose nabo utagira n'ubushobozi yansengera byose bigira umumaro ushobora kuba nacyo mfite ngasengera umuntu Imana igakoresha ufite ubushobozi kuko hari abantu Imana yahaye ubushobozi kandi byose biberaho kugira ngo natwe bizatugireho ingaruka nziza mu buzima kuko uyu munsi hari umeze neza ariko ejo nawe ashobora guhura n'ikibazo ubuzima ni uruziga n'umunsi uruziga rwakikaragira ahantu humutse rukajya no mu mazi uruziga rwajya mu mazi ejo rukajya humutse ubuzima ni uruziga rero rwikaragira utazi uko uruziga rutembera rutazoro ruri kugenda ukabona rwageze n'ubuzima nuko bumeze umunyarwanda we yabiciye uyu mugana avuga ngo ubuzima ni gatebe gatoki ntaho uri kure utava na naho uri hasi utava ngo uje hejuru rero niyo mpamvu navuze ngo ufite icyo afite yafasha uri mu majye cyangwa se umeze neza yagerageza kwegera utameze neza kugira ngo amenye icyo amufasha murakoze cyane gusoza mbashimira mbasabira umugisha n'abantu bose badukurikiye Imana ibahe umugisha ndumva nta bindi byinshi nagerekaho uretse gusaba umugisha no gushima nzi ntambwe wateye Imana igihora izibuka kandi Imana izagushyikire kugira ngo intambwe wateye bizagira umusaruro wo kubavunikiye ubusa nawe nicyo cyagushimisha nacyo naje ngamisha nicyo cyagushimisha ubonye intego yawe igezweho mutima Imana yagushyizemo wo gufasha abababaye Imana ibiguhera umugisha murakoze cyane namwe ndabashimiye Imana ibahe umugisha abari badukurikiye